Mu gihugu cya Uganda, ubwo habaga ibikorwa byo kwiyamamaza bivugwa yuko byabereye mu gace ka Bobi Wine, Perezida wa Uganda Museveni yashinjwe gufunga umuhanda n'abaturage ubwo naho yari ari kwiyamamariza. Ndagira ngo mubanze mwumve iyi nkuru neza, ubundi mbone nze tubyinjiremo neza, turebe ngo ese Museveni yabivuzeho iki nyuma yo gushinjwa yuko yafunze umuhanda cyangwa se umuhanda ufunze, ndetse tuze no kureba n'icyakurikiyeho cyangwa se tuze no kureba n'ikiri bukurikireho nyuma y'ibi byose. Ibi ngibi rero ngo byabereye mu gace ka Bobi Wine. Ndagira ngo ubanze wumve neza, ubundi nze tube twabyinjiramo, turebe ngo ese ubundi bwo byagenze gute cyangwa se we arabivugaho iki. Ndagira ngo ubanze wumve. Hanyuma reka twinjire ku makuru agezweho muri kano kanya. Muri Uganda hari ibikorwa byo kwiyamamaza, ni ibikorwa birimo kuba mu bice bigiye bitandukanye. Hari Ariko abakandida babiri. Umuntu nabonye yicaye mu ki Yicaye mu Mu muhanda. muhanda rwagati. Ndani ndani. Ni nayo débat yiriwe muri kampeni zo kwiyamamaza, aho Perezida Museveni, kuko arimo ariyamamaza mu bice bimwe na Bobi Wine. Ubundi Bobi Wine bivugwa yuko ari agace kari hagati muri Uganda cyangwa se ni igice kiri hagati na hagati mu gihugu cya Uganda, ndetse binavugwa yuko ariho bahuriye bombi ubwo yiyamamazaga cyangwa se ubwo habagaho kwiyamamaza, ndetse urumva yuko ni ibice byombi biri hagati mu gihugu cya Uganda ndani. Ndagira ngo wumve neza. Museveni Ni yisanze bita agomba deputation. agomba kwicara muri kaburimbo kugira ngo ase na Bobi Wine. Ariko niba dutekera ku buhanga bw'ibyuma, Museveni yari mu muhanda, kuko byateje urunturuntu ku mbuga nkoranyambaga ndetse no ku ruhande rwa Bobi Wine. Ndaje mu kanya tubyinjiremo, turebe neza uburyo bihagaze, dore yuko iyo byagenze kuriya biba ngombwa yuko umuntu abanza kubyitondera, cyangwa se usanga haziyemo n'ibindi bintu cyangwa se n'ibindi bintu bitagenze neza. Ndaje tubyinjiremo, turebe neza uburyo bihagaze. Wowe icyo usabwa, kora subscribe, ni kuri ya YouTube channel yanyu ya B News TV. Ciao ciao.